Ikipe ya Arsenal yanganyije na Tottenham, nani, na Nottingham Forest 0-0. Ibyo byatumye hagati ya Liverpool na Arsenal hajyamo ikinyuranyo cy'amanota 13. Ese Arsenal irashaka igikombe? Ugiye kumbwira ngo Arsenal, Mikel Arteta n'abambari be n'abakinnyi be bashaka igikombe cya Premier League cyangwa ntacyo bashaka? Ntabwo mbizi. Ikipe ya Liverpool yatsindaga Newcastle ibitego 2-0, naho Man City itsinda ikipe ya Tottenham yagiye gusura Tottenham iwabo, yagiye gusura Tottenham iyitsindiraho igitego 1-0. Ibyo byagabanyije amahirwe ya Chelsea yo kuguma muri Big Four, bituma Chelsea ifata umwanya wa gatanu, Man City igaruka ku mwanya wa kane. N'ubundi erega umuntu ukomeye aba akomeye, n'ubundi umuhanga aba ari umuhanga. Pep Guardiola nubwo yarwara bwose, ariko yahuye n'umurwayi mugenzi we, yego, ariko iyo urenze uba urenze, iyo uri uwa mbere uba uri uwa mbere. N'ubundi nibyo, n'ubundi iyo usanzwe utsinda uba usanzwe utsinda. Ntabwo amahirwe yari abonye Pep Guardiola yagombaga kuyapfusha ubusa. Yarabonye amahirwe yo gukubitana n'umurwayi bita Spurs, amukubita igitego 1-0. Man U byarangiye iguye miswi, nayo itsinzwe ibitego 2-2, ariko ibyo ni ibisanzwe, nibagumiyo niwe bahataniriye mu myanya ya nyuma. Gusa nyine musengere Man U itazarinda imanuka, kuko Man U imanutse twaba duhombye ikipe nziza kandi ikipe ikomeye. Mwese murabizi, Man U ni ikipe ikomeye cyane muri Premier League, ikipe yatwaye ibikombe, ikipe ifite Premier League nyinshi cyane. Ubwo rero mugerageze musengere ikipe ya Man U, ariko abakunzi ba Arsenal mwibuke mukomeze musengere Arsenal yanyu ikomeze igume muri Big Four, izakinwa irushanwa ry'abagabo, izahora muri Conference League, irushanwa ry'abana, irushanwa ry'inshuke. Ikipe nka Chelsea byose ni ibiki? Ibyo ni ibikira? Mikel Arteta, urashaka igikombe? Marekani Ancelotti abatwarana igikombe sha. Marekani Ancelotti abatwarana igikombe, murangaye muzazamye aho ngaho. Mureke abakupite, kubita umuhisi n'umugenzi, yaba Champions League, yaba Premier League. Uzacika Ancelotti azambwira icyanywa. Nta n'isoni. Azabatwarana igikombe, atware ibikombe mureba.